Ariko mutubwire ukuntu mwaramutse sibundi banyaminga babyuka bate bigenda bite kenshi mbyuka nga saa moya iyo nakererewe iyo nazindutse ni nka saa 12 n'igice bituma ujya uzinduka cyane bitega na gahunda mfite y'umunsi kuko iyo ngiye kuryama mbanza gukora gahunda hamenya ngo ejo mu gitondo nzakora ibi amasaha nzaba ndi gukora ibi mpaka umunsi wose ndiye mfite gahunda riri ngomba gutuma mbyuka kare ngomba kubyuka kare Agatha ariko jori nawe ushobora kutubwira igitondo cyawe kiba kimeze gute organization y'umunsi wawe nka nyampinga nk'umuntu nako nubwo batara gutora ku rwego rw'igihugu ariko uri nyampinga kuko arabuserukiye tubwire kandi tubwize ukuri murakoze ndabyuka mu gitondo uno munsi nabyutse kare cyane nka saa 12 ndabyuka ndasenga gahunda zanjye z'umunsi nziragize imana cyane ko narinzi ko mfite interview today so nabyutse ndasenga imana ibimfashemo neza nze gukora ibyo ngomba gukora kandi mbikore neza hanyuma mu buzima busanzwe iyo na gahunda mfite ndabyuka iyo nkambyuka kare cyane gahunda ubundi mbyuka saa 12 sinjya nzirenze cyane iyo nazindutse ni saa 12 iyo natinze ni nka saa moya ariko ubwo wenda mbandushye cyane hanyuma ngasenga bisanzwe ko ni ikintu ngomba gukora mbere y'uko mbyuka ubundi iyo na gahunda mfite ngafatanya nabo mu rugo kuba nakora akazi gatandukanye nakahe kazi ukunda gukora mu rugo akenshi nkunda guteka guteka ibihe biryo nyarwanda uzi guteka nka nyampinga bagutoreye kuba nyampinga w'u Rwanda mukagira nk'ahantu hanze y'u Rwanda bati buri wese nateka ibiryo by'iwabo ikihe wabemeza aho kabisa ukavuga ati nka Jori ngiye aha ngaha ndiyumva nzi guteka umutsima eduje ubyuka ryari uyu munsi kwanza wabyutse ryari uyu munsi nabyutse saa 12 yego ni kare cyane wasibye gukora iki nahise nitunganya hanyuma ubundi ndaza hano mu buryo busanzwe nawe marama dupangira gahunda y'umunsi wawe umuteye cyane cyane uhereye mu gitondo iyo nta hantu mfite ho kujya ndabyuka nkakaraba nkafata breakfast ubundi akenshi nkasoma ibitabo ubona gusoma ibitabo ego ubu ugeze ku kihe cy'uri musoma muri iyi minsi n'iki muri iyi minsi nta gitabo ndimo ndasoma ariko iminsi ishize nari ndi gusoma igitabo cya Daniel Steve cyitwa Le Cadeau Nitwa Mutoni Balbin, mfite imyaka 20 y'amavuko, ndi umwe mu bari guhatanira ikamera rya Nyampinga w'u Rwanda, nkaba mpagarariye Iburengerazuba. Nitwa Mutesi Jody, mpagarariye Intara y'Iburengerazuba, ndi umwe mu bari guhatanira ikamera rya Nyampinga w'u Rwanda 2016. Murakoze cyane, nitwa Isimbe Juge, mfite imyaka 18, nkaba ndi umwe mu bahagarariye Intara y'Amajyepfo mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda 2016. Nitwa Doreen Karachi Muhoza mfite imyaka 21 nkabandi umwe magari na y'amajyepfo muri marushanwa Nyampinga w'u Rwanda 2016 ni byinshi naza korera abanyarwanda harimo ikigo ndi guteganya gushinga kizajya kibize gifasha abana 10 kubasha kubona uburyo bakwiga bagakomeza amashuri yabo muri kaminuza ubwo ndavuga batarabashije kubona uburyo bakomeza nyuma y'amashuri yisumbuye ndamutse ntorewe kuba Nyampinga w'u Rwanda 2016 ntago navuga ko mfite ikintu kimwe gusa ngomba gukora nk'umuntu w'abahagarariye abanyarwanda ndetse n'urubyiruko muri rusange ariko ikirusha ibindi imbaraga nuko nifuza kuzafasha abana bafite ubumuga bw'ingingo nkabafasha mu kubumvisha ko nabo bashobora kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu kandi nkaba nabafasha kwerekana impano zabo kugira ngo abakoresha nabo babe babasha kumva ko babakoresha nk'abakozi babo ndamutse ntorewe kuba Nyampinga w'u Rwanda 2016 numva proje y'ibanze nuba mfite ari uko narwanya uburaya hanyuma nkashishikariza n'umwana w'umukobwa kwihesha agaciro ndamutse ngize amahirwe yo kuba Nyampinga w'u Rwanda 2016 ikintu kinini nakorera ni ugufasha abana bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ndetse n'abatabona
nkabafasha kwihangira imirimo kugaragaza impano zibarimo mbabera ijwi aho batabasha kugera kuko bafite ubumenyi kuko bafite ibyo ubwenge bafite rero nabafasha kubugaragaza nabafasha kwerekana ibibarimo ubwenge butandukanye bitewe n'amatsinda bitewe n'ubumenyi bafite mbashira amatsinda bitewe n'ubwenge n'ubumenyi bubarimo bakabigaragaza nkabafasha kubabera ijwi muri parliament kugira agaragaza ibyo bafite Uramutse ngiriye icyizere ugashaka ukaba wifuza kuba wantora no kwandika ubutumwa bugufiya ukandika ijambo Miss ugasiga kanya 17 hanyuma ukohereza kuri 17 18 ushatse kuntora ku mamahirwe jahantu handikirwa ubutumwa bugufi wandike Miss usiga kanya wohereze wandike Miss siga kanya ushyire 16 wohereze kuri 17 18 ushatse kumpa amahirwe yo kuba nyampinga w'u Rwanda 2016 ujya handikirwa ubutumwa bugufi ukandika Miss ugasiga kanya 7 kohereza kuri 17 18 uramutse ushatse kuntora ujya handikirwa ubutumwa bugufi ukandika Miss ugasiga kanya 9 kohereza kuri 17 18